agahinda kenshi we burya kubana ni byiza ariko inshuti yawe udateguha Imana iguhamagaye umva ufite agahinda kenshi abahana urugero nyakubahwa Perezida wa Repubulika akaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda RDF aho ubutumwa bw'akababaro umuryango ku munsi wo guherekeza nyakwigendera General Retired Marcel Gatsinzi. Umuryango bavandimwe nshuti z'umuryango wa General Gatsinzi, umuryango mugari w'ingabo za RDF, bayobozi b'inzego z'umutekano n'iza guverinoma, mu izina ryanjye bwite n'iry'umuryango wanjye n'iry'umuryango mugari w'ingabo z'u Rwanda, twifatanyije namwe kuri uyu munsi wa kababaro duherekeje mu cyubahiro General Marcel Gatsinzi. Iki ni igihe cy'akababaro gakomeye cyane cyane ku muryango wa General Gatsinzi, ni igihe kandi cy'akababaro kenshi ku muryango mugari w'ingabo z'u Rwanda no ku gihugu muri rusange, cyane iyo twibutse ibihe bitandukanye twabanyemo na General Gatsinzi mu mirimo myiza n'ibigwi bye, haba mu rugamba rwo kurinda umutekano n'ubusugire bw'igihugu cyacu ndetse n'urwo kugiteza imbere, yakomeje kugeza aho agiriye mu kiruhuko cy'izabukuru. General Marcel Gatsinzi yakoreye igihugu mu bwitange, atizigama, atanga umusanzu mu bitekerezo n'imbaraga ze mu mirimo itandukanye no mu bihe bitandukanye kugeza aho agiriye mu kiruhuko cy'izabukuru. General Marcel Gatsinzi yakoreye guverinoma n'ingabo z'u Rwanda mu nzego nyinshi zitandukanye. Izi nshingano yazihabwaga kubera ubushobozi bwo kuzuza indangagaciro zibereye igihugu n'ingabo z'u Rwanda. Yaharaniraga iteka ko abayobora bubahiriza izo ndangagaciro. Atabarutse igihugu n'umuryango we twese tukimukeneye. Icyo twazirikana ku munsi nk'uyu rero ni gukomeza umurage mwiza wo gukunda igihugu no kugikorera byaranze General Marcel Gatsinzi. Nanone mu bihe nk'ibi turizeza umuryango we ko ubuyobozi bw'igihugu binyuze muri Minisiteri y'Ingabo na RDF buzakomeza kubaba hafi nk'uko amategeko abiteganya kandi bisanzwe no mu muco wacu. Shoje nongera kubashimira kuba mwifatanyije n'umuryango ndetse n'ingabo za RDF muri rusange mu gutabara umuryango no guherekeza mu cyubahiro General Retired Marcel Gatsinzi
mukomere kandi mukomeze kuba hafi umuryango muri ibi bihe bitoroshye. Imana ihe General Retired Marcel Gatsinzi kuruhukira mu mahoro.